nakunukiye ariko ntiwabivuga kubera iki nakantu k'urukundo ntabwo ujye unuka maze njyewe ntabwo koko njyewe nubwo naba ngukunda gute nabikubwira ko bimera nabikubwira uriya mutima ukunda n'igihuri kubyiza nabwira ngo nawe kumva nuko se kubwira kurutse ibyo kwiyemera ngo nuko dukunda ubu koko ni ibintu ndi bishinga sinigeze nkaba n'icyaha cyose nza kwa muganga kugira ukuri wimbeye ntabwo nuka ahubwo uri gusa nawe mu bwanwa hagiyemo ibitaka byose nta bindi sinakubwiye kiri kubonye nk'abajaguye yabusokoza karagagaye bumeze nk'amase y'impeshyi nakoshema ako noneho disi biranshimisha ko wishimye About the World Cup that has come to our country, yeah. How are we preparing for it? How are you preparing? How are we preparing? Yeah, yeah. Let's fight to see it. Let's watch the games on the field. Watch the penalties. Let's be careful. We are weak. We will defeat you even if you are strong. But you will understand.